yongeye kuguha ubuzima. Hari ijambo wabwiwe n'abaganga bakubwira ko utakiri iyo ndwara yawe. Hari ijambo wabwiwe na mukaso rivuga ko ntacyo uzimarira. Hari ijambo wabwiwe na so wanyu rivuga ko udashobotse. Hari ijambo wabwiwe n'abakwanga bakubwira ko nta kintu uricyo, nta nicyo wamara, nta nicyakuvamo. Retosi kare mande foregere ariko Imana izanye ijambo riguhanagura ibyo wumvise mu mutwe rikubyiza iravuga ngo mwana wanjye ntutinye ndi kumwe nawe. Ma ubutumwa bwo kukubwira wewe warunaniwe, wewe warucogoye, wewe warucitse intege, wewe wavaga ko bidashoboka wabonaga ko birangiye, Imana irambwiye ngo ijambo rije kukubeshaho, ijambo rije kukuzura, ijambo rifite ibintu twumvise. Twari dufite ibintu twabwiwe, abantu baraduhinduye ibisenzegeri, ariko Yesu aje atwejesha ijambo. Ijambo rye riradukarabya, ijambo rye riradukarabya riradusiga, ijambo rye riratuboneza, ijambo rye riduhindura bazima, turi bazima muri Kristo Yesu. Rero enze abantu bose bahumanijwe n'amagambo abantu bababwiye. Abantu bose baciwe intege n'amagambo yavuzwe n'abantu turayahanaguye kubwo imbaraga z'amaraso ya Yesu. Twatuye ijambo rizima ku buzima bwabo, twatuye ijambo ribeshaho ku buzima bwabo, twatuye ijambo rizura ku irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Shuti bakunzi b'irembo ryera, ndagira ngo mbifurize umugisha w'Imana, mbifuriza gukomera, mbifuriza kurindwa n'Imana aho muherereye hose. Nk'uko bisanzwe mudukurikira mu kiganiro ijambo ribeshaho, ni ikiganiro twahisemo kujya tugeza abantu mu rwego rwo kubaka ibyiringiro byabo n'icyizere cy'ejo hazaza. Rero mwe mudukurikiye muri mu Burayi, mu Bwongereza birumvikana, ndetse n'abandi bari muri Amerika no muri Afurika, ndetse n'ahandi iwacu mu Rwanda, mwese ndagira ngo mbifurize umugisha w'Imana. Nitwa Spiriya Hakizimana, nk'uko bisanzwe mugenda mudukurikira ku irembo ryera, hanyuma kandi tukabagezaho ibiganiro biryoshye. Reka tugushimire wewe wakoze subscribe ndetse ugakora na comment nk'uko bisanzwe, ariko kandi ugakomeza kubana natwe, ugafasha ugafata n'umwanya wo gusangiza ibiganiro byacu ukabiha abandi bantu kugira ngo barusheho kubakwa n'ijambo. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero tugiye kuvuga nyine ku ijambo ribeshaho, kuko ikintu cyose ubuzima bwose bwubakiye ku ijambo, nawe ubwawe wubakiye ku ijambo, twese twubakiye ku ijambo. Ntabwo twapfuye kuza gusa twisanzeho, ariko hari ijambo ryadushyizeho, ijambo rya nyiri ijambo. Ndagira ngo nkwifurize rero kugomeza gukurikira iri jambo tugiye kuganira. Ku bakoresha ibyanditswe byera, ushobora kwishaka mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 15 n'umurongo wa 3. Hari ijambo rivuga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo. Ijambo rireza, ijambo rireza, ijambo riratunganya, ijambo riraboneza, ijambo rihindura umuntu umuntu akaba we nyawe. Aya magambo ni amagambo Yesu yavuze ayabwira abigishwa be, ndetse ayabwira n'abandi bazamwizera. Aravuga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo, ndabasaba ngo mugume muri njye, amagambo yanjye agume muri mwe, ndetse musabe n'ibyo mushaka nanjye nzabibaha. Rero kwezwa wejejwe n'ijambo, kubonera ubonejwe n'ijambo, kuvuga uvugishijwe n'ijambo rikwiriye ni igikorwa cy'ubumana. Ndashaka kuvuga ahantu habiri hashobora gutuma, cyangwa hatatu hashobora gutuma umuntu ahumana. Umuntu ashobora guhumana cyangwa kwandura mu buryo bugera muri butatu. Ahantu ha mbere wandura ni mu byo umuntu ashobora kwanduzwa n'ibyo urya. Ni ukuvuga ibyo urya, ibyunywa bishobora kukwanduza. Ibyo na Yesu yaravuze ngo ibijya mu muntu ntabwo ari byo bimwanduza, ngo ahubwo ibiva mu muntu nibyo byanduza abandi. Ariko ndashaka kuvuga ikindi cya kabiri cyakwanduza,
ni ikintu ni byo ubona biguca mu maso bishobora kuba ari bibi biguca mu maso bishobora kuba byakwangiza hari by'amaso yawe yabonye hari by'amatwi yawe yumvise nabyo byose byangiza umuntu rero Yesu yavuze ijambo rikomeye aravanga none mumaze kwezwa ni ijambo ikindi cya gatatu gishobora gutuma umuntu yanduzwa cyangwa se asa nuhuye n'ikibazo ni ibyo yumva umuntu ashobora kubwira ijambo ribi rikakwangiza ijambo ribi rikagusenya ijambo ribi rikaguhindura igisenzegeri ijambo ribi rikagutaravaya mukuntu ukumva ibintu biranze rero Yesu yazanye ijambo rigeza ijambo rihanagura amagambo abandi bakubwiye ya magambo atari meza ya magambo y'inyuro ya magambo atakubaka ya magambo yagushenye Yesu yazanye ijambo ryeza rigatunganya yaravuze ngo none mumaze kwejwa n'ijambo none mumaze kwizera ibyo nababwiye none nimuguma muri njye nanjye amagambo yanjye akaguma muri mwe muzasaba icyo mushaka ndababwira ko nta muntu waba ari wenyine nta muntu wa igiti yo ishami yo rivuye ku giti rirapfa n'igiti gifite kidafite amashami gihinduka inkokore rero Yesu arashaka kugomeza ukamwicomekaho Yesu arashaka kugomeza ukaba kuri we Yesu arashaka kugomeza kuba kuri we kugira ngo akwejeshe ijambo rizima ijambo ryejeje abantu ni igihe Yesu yavuze hari amagambo abantu bakubwiye ariko Yesu yaraje avuga irindi bavuze kuzapfa avuga kuzabaho bavuze kudashoboye bivuga ko azagushoboza bavuze kunaniwe akubonamo umunyembaraga none umaze kwezwa n'ijambo umaze gutunganywa rwose n'ijambo ijambo ry'Imana rirakuboneje ijambo ry'Imana rirakuzura ijambo ry'Imana ribeshaho wari ukeneye umuntu wakubwira ijambo yuko hariho ibishoboka imisozi itararemwa isi itarabumbwa niko umuririmbyi yavuze yaravuze ngo uhereye kera kose mana uruko wahose ijambo rero ni ijambo ritunganya buriya n'ujya uha agaciro ijambo umuntu hariho uburozi bwica bukica nabi hari ubwo uburozi umuntu yarya mu biryo ubwo baraburutsa ariko umuntu ukurogeye mu nyigisho akakuroga mu magambo akakuroga akurogesheje amagambo aba kwishe kabiri kuko aba yishe umuntu wowe nyawe w'imbere nyawe ukwiriye nyawe wakagombye kubawe niyo mpamvu rero Yesu yavuze aravuga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo twari duhumanye twari dufite ibintu twumvise twari dufite ibintu twabwiwe abantu baraduhinduye ibisenzegeri ariko Yesu aje atwejesha ijambo ijambo rye riradukarabya ijambo rye riradukarabya riradusiga ijambo rye riratuboneza ijambo rye riduhindura abazima turi bazima muri Kristo Yesu rero komeza wifuze kwezwa n'ijambo kandi ijambo ry'Imana rikuboneza umuririmbyi cyangwa se umwanditsi w'indirimbo za Salomo yaravuze ngo ijambo rye rimeze nk'amavuta y'amadahano bifite icyo bisobanura ijambo Imana ivuze ribeshaho ijambo Imana ivuze rirarema ijambo Imana ivuze rirema agaciro ku muntu utari ugafite ijambo ni ikintu gifite agaciro mu buzima bwa muntu umuntu yubakwa n'ijambo umuntu akomezwa n'ijambo umuntu abeshwaho n'ijambo umuntu ntabwo atungwa n'ibyo kurya n'ibyo kunywa gusa atungwa n'ijambo riturutse mu kanwa k'Imana yewe hari n'umuntu ushobora kukubwira neza ukumva ubayeho ukumva urakeye
ijambo ryiza rivuzwe mu gihe cyaryo riba ari ijambo rirema ubuzima. Ndagira ngo nkubwire ngo wakire kubaho ubeshejweho n'ijambo, kuko Imana yavuze ijambo rikomeye ku buzima bwawe, n'ubundi igarutse kuri hamya, igarutse kuri kongera kurivuga, irakubwiye ngo komera, irakubwiye ngo ntucike intege. Imana iguhereza akaboko uve muri ubwo bunyerere urimo ugendamo. Imana ikuremere kandi ikuremeshe. Imana ikuzure kandi ikuzurire ibyawe. Wakire gukomera kuko ukomejwe n'Imana. Wakire kubaho kuko Imana iguhaye kubaho. None umaze kwezwa n'ijambo. Kwezwa n'ijambo. Twicwa n'ijambo, tukazurwa n'ijambo. Abakubwiye nabi bose rwari urusako, ariko Imana yo ikubwiye ijambo ryiza, iravuga ngo mwana wanjye ntutinye, ndi kumwe nawe. Ma ubutumwa bwo kukubwira, wewe warunaniwe, wewe warucogoye, wewe warucitse intege, wavuga ko bidashoboka, wabonaga ko birangiye, Imana irambwiye ngo ijambo rije kukubeshaho, ijambo rije kukuzura, ijambo ryongeye kuguha ubuzima. Hari ijambo wabwiwe n'abaganga bakubwira ko utakira iyo ndwara yawe. Hari ijambo wabwiwe na mukaso rivuga ko ntacyo uzimarira. Hari ijambo wabwiwe na so wanyu rivuga ko udashobotse. Hari ijambo wabwiwe n'abakwanga bakubwira ko nta kintu uri cyo, nta n'icyo wamara, nta n'icyakuvamo. Retosi kare mande foregere. Ariko Imana izanye ijambo riguhanagura ibyo wumvise mu mutwe, rikubwira ngo akira ijambo, ugiye kubaho, ugiye kubaho binyuranye n'ibyo abantu batekereza. Nyuzama gaka tuvuye ngo ngiye kwa uko binyuranye n'ibyo abantu batekereza. Akira ibyiringiro, kandi ibyiringiro bita gukoza isoni. Hari imbaraga zigiye kuba ku buzima bwawe, kandi ubutumwa mpawe kukubwira muri iki kiganiro ijambo ribeshaho niri kubwira ngo ntabwo uriho kubw'impanuka, niri kubwira ngo Imana iri mu ruhande rwawe ngo igukomeze. Uburinzi bw'Imana ku buzima bwawe, icyubahiro cy'Imana ku buzima bwawe, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana zifite ububasha burenze ubwutekerezo. Imana ni nyabushobozi ku buzima bwawe. Muri byo yaravuze ngo shaka kuba uwo wifuza, ariko shimisha umutima wawe wera. Ntukwiriye gutinya. Muri byo yaravuze ngo reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda. Ubutumwa ni ubwawe, bugira ubwawe, wizerere mu iri jambo. Imana yohereje ijambo rikweza, ijambo rigukuraho andi magambo yose yakubereye nka kaseri, aba mu mutima wawe, aba mu matwi yawe, uryama ukumva, urayumvise, wagenda ukumva, urahura nayo. Iyo umunsi Imana irashaka gukarabya ikakugira mushya, ukongera ukaba viyarije, ukaba umuntu mushyashya, ubigizwe n'ijambo Imana ivuze. Ijambo Imana ivuze rirarema, ijambo Imana ivuze rirazura, ijambo Imana ivuze ribeshaho. Iga gukomera, iga gukomera, ukomezwe n'Imana, iga kubaho ubeshejweho nayo, kuko ijambo riravuga ngo iyi migenzereze y'umuntu inezeza Uwiteka, Uwiteka akishimira inzira ze, atera n'abanzi be kuzura nawe. Ndagira ngo sengane nawe, nkubwire ngo Mana, nkubwire ngo ukomere, ukomejwe n'Imana, ukomere, Imana ibe mu ruhande rwawe, kandi wakire gutsinda, kuko Imana iguhaye gutsinda. Mana turagushimye kuko uri Imana ishobora byose. Tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kuvuga, tugushimiye gukora. Kuboko kwawe ntikwaheze, kuracyakora. Ukuboko kwawe kuracyabasha. Wila belevonde mansendreiko. Ukuboko kwawe
kuracyazura kuko kwawe twarakubonye kugaburira ipfubyi kuko kwawe twarakubonye kudukura mu kaga kuko kwawe twarakubonye kuvuguruza ibyavuzwe alalazemene dostise giriyaria mu izina rya Yesu ukuboko kwawe twarakubonye uburizamo ibintu byose byari biduteye ubwoba ukuboko kwawe twarakubonye watubereye imana muri byo yaravuze ngo uri imana mana wabaye imana mu gitondo wabaye imana ku mugoroba imana hagaragara wabaye imana bwije wabaye imana bishoboka wabaye imana no mu gihe bitashobokaga wabaye imana niyo mpamvu dusenze abantu bose bahumanijwe n'amagambo abantu bababwiye abantu bose baciwe intege n'amagambo yavuzwe n'abantu turayahanaguye ku bw'imbaraga z'amaraso ya Yesu twatuye ijambo rizima ku buzima bwabo twatuye ijambo ribeshaho ku buzima bwabo twatuye ijambo rizura ku buzima bwabo twatuye ijambo ry'ubutsinzi mu buzima bwabo urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo tuvuze ugakora ibirenze ibyo dusabye izina ryawe rishyirwe hejuru mu izina ryera rya Yesu amen amen.